Kanongera ngwikazo dukurikiranye kuri NINATETA TV muri kumwe na nyashya Rwanda rwanya rwakazamo igisho cy'u Rwanda gusaka mutuno za sana mugoroba samatera gakya cyangwa gasamo wundi cyare kuri NINATETA TV irebere byinshi byiza twakwaga gutegura umwaka dufite akazi kenshi kandi ndomba gukora mu gihe gitondo gusaba kuri subscribe n'ibitari wayikora ndetse nawe wayikozana kwinyango gusaba cyane kugusharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigende bigera mu mpande zigiye zitandukanye zimaze iminsi nkwinginga gusaba cyane kugunyandikira muri comment kugirango ndebe cyakunze n'icyakunze menye ngo ndongera iki cyangwa se ndagabanye iki reka nangira imerezi kaza abakunzi bacu bari muri America Asia Uburafrika ndetse na Australia ayimo gubye buturanye Uganda Burundi Kongo Kenya Tanzania ndetse na uri hano imbere mu gihugu amajyepfo amajyaruguru birengera z'uburasirazuba ndetse no mu mujyi wa Kigali reka nkubwire ko uri umuntu w'ingenzi kuri twebwe kandi tuzahwema kugwereza ibintu byinshi kandi byiza mwabantu mwe ntago mumbona njenyine ndi kumwe no mu mama mama bimeze bite yewe wa muntu we rero ubu ngubona huye n'ishyano nagahinda uyu mu mama rero ntago muramenya ngo ni ibiki wa musore wafashe mushikiwe ku ngufu nyuma y'ibyo yakoreye ise mwarabibonye nyina yiyiziye aramamagara arambwira ati ese wamfasha ukamerekeza ku muhungu wanyu namubwiye ati se ku muhungu wawe ntaguhazi ni ngombwa ko tujyana arangije arambwira ngo mbabarire umfashe ibyo yakoreye se narabibonye ndashaka kugerayo nkamwibonera amaso ku maso sinzi ikintu giye gukora yewe nagahinda mfite n'umubabaro Njye nshaka kujya kumureba nkamwibonera gutya imbona nkubone. Kuko se yaraje ibyo yambwiye nibyo ahuriye nabyo numvise bitoroshye. Nshaka kwigeraho nkareba koko. Nkamureba mu maso koko nkamureba kuko mfite agahinda. Mfite agahinda kuri ya mwana yane agahinda. None ariko mfasha umerekeze sinabasha kwijyanayo. Umerekeze ungezeyo mbashe kurebana n'uri ya mwana. Mu maso gusa bana nshaka ngende. Nicyo nicyo shaka. Nicyo nchaka ngagenda nka namubaza koko nkumba ko nange ibyo binabinyemerera. Kwese yahageze wenda ubwari umupapa kabari papa we ntavuze nange nk'umumama w'umubyeyi. Reka mpaje. Namwibyariye reka ngereyo ndebe ikintu bimeze. Ibimeze ha. Nchaka kugerayo rero. Ugereye. Ngewe rero. Nta nubwo ari nakure tugende tuhagere tugeraneyo. Fasha wabo ngiye neza. Ubaze icyabimuteye. Ngewe sinzi ngo wenda ngo babyifashe bite. Ariko bira bintu ngiye byantuye agahinda bintera no mubaho mwishi asaba abantu uyu muhungu wafashe gahunda yo gukora ibintu bimeze gutya dore turatambika aha ngaha turakatanga ndavuga ati uyu muhungu wafashe umwanzuro wo gukora ibintu nk'ibi ngebe akifata agafata mushikiwe ku ngufu no mu cyaro iwacu ni kure mati ngo matiko akose mama uje gukora icyaha niko mati oya utondese mama nubure mama niko mati mama urashaka niko kukihangara oya It's on the Washa ukubita nyoko ukubita nyoko koko ndakuvumye ntuzigera wongera no kwitwa umwana wanjye
itonde mama no ramubwira ngo azimye kamera ibikini bikima ako mama rebe itangaza mukuru buzanya itonde mama itonde itonde nuburetse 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 umujinyiro kuntera urawuzi urawuzi mutuze mwumvikane mutuze mwumvikane mutuze mwumvikane mwebwe sibyo mutuze mwumvikane narakubyaye ariko we urakaba ukigira uraka itonde numwe kamera mazuru bintu muri makumwe ndaba gutumye gukora ibintu ndaba gutumye gukora ibara we amama usogongere kubyo wakoze ko nayo nohereje mushiki wangu mugira neza nakuvuga ngo mugira nabi Mama numwengerera ibintu itonde mama itonde itonde hagari kwirukanga kugasoza intera uraba ukanyuko waratujije waratujije n'ose kumubaho kabirenze birenze kuba wararongoye mushiki wawe nuko akotse kumubaho kabirenze kuba wararongoye mushiki wawe nuko uramba uramba bajuramba mama itonde mwitonde uramba baje sibyo uramba baje pe taka ibintu byose bikemurwa no kurwana niko mate sinicaye Nako byaye ngungira gutyo. Nako nkubaha kuri. Nako byaye ngungira gutyo koko. Nje ntacyo ndi buze. Urampe muti, urampe muti. Itonde mami itonde. Urampe muti. Urampe itonde. Urampe muti. Jaga itonde so. Bora chakugwana na nyoko. Itonde wakagabo. Bora chakugwana na nyoko. Bora chakugwana. Hafi. Sureba. Mucyacho hafi hafi. Hafi wo. Hafi. Oya hafi wo hafi sibyo. Nje binubire ka. Sureba. Kamera. Itonde nyi. Mufashe ku ngufu bihuriye ni wane n'isensara nawe bwa nabaye musazi bwa mama yanze kundera wone rwo jya guca incuro ndabyemera ari kunyana kwa masenge ndaza wane nani mfite ubushobazi nani meremwe nabe nkabacira incuro mama nawe ubundo mwana ni mwaburaraga ni mwaburaraga ni mwabwirirwaga nawe mwumvi ni mwabwirirwaga nako gahinda nari mbizi ko gahari ariko ntabwo ari gukora ari
Sinchaku mwenja kujera na mitu mjakumwa. Ya mamu kameramani wa mubanya akajenda. Wa mubanya akajenda. Waya kumuje kukwari mjende kwa rajini. Arachini. Na kwa chakukuma na mumasa mama. Mama wa mbavari ukavahanga. Mbavari ukavahanga ya mamari we wa mbavari. Wa mbavari. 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 Kono no puse uruhande magararaho muze nico nkora niko matwa kwiswa yageze hano je je kose mama ndo amagaribu amagaribu zinware amagaribu inware bigire nzira nabaye musoje byara nange ndero mfata mucheki waje mucheki wanje namufata numva akaryoshya mese neza narenda kagupa muri eto numva kameze apa apa Mama rero tumwereke sibyo twebwe ntago nzi buryo bino bintu byarangira musinde nuko nubyagendera kuba yarafashe umushi ndakugumye nuzangira kwitwa umwana wanje hoye umva se mama njewe ikintu nkeneye ni kimwe sibyo ikintu nkeneye ni kimwe gutya mwaza kwicana mwe mugende mwicara nk'umuryango murebe icyo mwakora uriya muhungu mu mwimo kuko nawe urabona yarasaze byararangiye nk'abantu mwe ngere ntacyo narinda kuri ibi ngibi imana ibamera umugisha ndabona ibi bintu ari baratenu kuri kose sawa.